Ya, reka nongere ngushimire cyane wowe udahwema kudukurikira kuri BTN TV. Murabizi ko ngo dusigaye turi no kuri Canal Plus kuri chaîne 388 aho hose ukagikurikira ibyo tugenda tubategurira umunsi ku wundi amasaha 24 kuri 24. Nkuko bisanzwe rero urabizi ko dutumira abantu b'ibyamamare cyangwa abagiye bakora ibintu bidasanzwe urabizi tukaganira nabo bakatubwira uko biba byifashe mu buzima bwabo bwa buri munsi ndetse n'indi mishinga bari guteganya cyangwa barimo barategura. Niyo mpamvu uyu munsi nkuko ubibona mfite abantu babiri ni bakuru ntabwo ndi bubavuge nabo reka batangira ubundi batwibwira ndahera kuri buryo bwanjye. Ni twa Vidi Frank nitwa Gogo. Gogo. Ya, Vidi Frank ari cyane kuri BTN. Murakoze cyane kutwaje. Ewa, naciye iminsi myinshi ba. Ni imyaka. Ni imyaka. Mu minsi ishize wari urwaye, ubu umeze neza urumva neza. Ya, narakize maze nka 2 weeks, maze gukira. Stroke niyo nari ndwaye, urabona ko meze neza, uziko nari nabaye paralyze umunwa gerutse aha ibintu byose. Ubundi se ubundi byari byagenze gute? Banza mbere yuko dutangira kandi ikiganiro indipo, banza tubwire ubundi wafashwe gute, byagenze gute? Ni ukuvuga ngo nararyamye mu gitondo, nagiye mu kazi kanjye uko bisanzwe, bukeye mu gitondo mbyutse, nsanga nagize paralyze, ijisho ridahumbya, iminwa yagarutse gutya. Ariko nkumva ndababara cyane umutsi wanga cyane cyane nkumva ntabwo ukiri mbega nkumva urasa n'uwenda nko guturika mu misaya. Noneho ngeze mu kazi uko izuba ryakaga narutagaho kumva mbega uyu musaya wikurura cyane usubira njyaho mu bitaro gato y'abantu utunini ndaza ndatunywa ariko bumaze kwira numva nta kintu byamariye. So bigeze aho ngaho bukeye undi munsi ndaremba naraniwe kuva mu rugo. So maze kumva ko ibintu byakomeye nibwo nahamagaye mukuru wanjye namubwira nti ndumva ntameze neza, ndumva naremerewe pe, ushobora kumfasha ukaza ukanjyana kwa muganga. Hanyirukanka nanjyana i Kanombe, bangejejeyo mbega nagezeyo bahita banshira kuri serumu bita serumu nk'eshatu. Hanyuma nibwo bambwiye ko mfite ikibazo, nagize ikibazo cya stroke. Numva ndihebye, natekereza muramu wanjye uriya ba DJ Mila ukuntu ariyo yamwishe, natekereza abandi bantu nzi nkabona niyo yabishe, ndavugana nanjye ndacaho tu niko gupfa kwanjye uyu munsi. Ariko mu by'ukuri Imana igira imbaraga, biranshoboza, stroke barayimvura, isa n'ikize ariko insigira paralyze. Paralyze yaranzonze banyirwaye kuva ku itariki 12 kugeza nyirango ejo bundi nko mu kwa gatandatu male 15 ni hafi kwezi kurenga kwezi kose. Ariko urumva ko nararyamye bujya gucya mu gitondo nabayuko, ariko narababaraga cyane. Ya birumvikana, ariko igikuru Imana ishimwe kuba ukiri muzima kandi umeze neza. Nibyo kabisa. Ya Vidi Frank, urumwe mu bantu bafite navuga background itoroshye. Yego. Kandi batangiye mbere cyane muri industry ya showbiz mu Rwanda. Ubu ngubu Vidi Frank, banza utubwire ubundi ko biriya bihe twakumenye, ubu muri iyi minsi uburiye mu biki uherereye? Nk'uko bivuze nibyo, urabizi kuva 2005 aribwo nagira ngo hari natangiraga ibintu bya music, nkahita ninjira muri showbiz, njya mu itangazamakuru muri 2007 kuri Flash, ndakomeza mba muri ibyo. Ariko nyine nk'uko nawe urabizi, uri umunyamakuru nk'uko ubizi, mu buzima busanzwe mu itangazamakuru nta mafaranga menshi abamo. Rero njyewe nabaye muri muzika kandi nkakora music nkora n'itangazamakuru. Hanyuma kugera nko muri 2010 nibwo nabaye nk'uhinduramo ku bintu by'itangazamakuru nsa n'ubivamo nkomeza music na filime. Ariko kubera ko njyewe numvaga mu buzima busanzwe ni umuntu witinyira ubukene, nabonaga
wasanga nta hantu biri kunganira so nijira business sanze kubiza umuntu je mu buzima bwanjye ni nyubukene mba numva nakora akazi byibuze mbona ibihumbi 10 cyangwa 5 nkabishira ku mufuka fade so nibyo rero naharaniye njya muri izo business njya muri mfungura ama studio none kugurumva kakazi twatuzi twukwezi mba nkuvuyeho ko nabonaga mu dufaranga tu mbega mbona tutari twinshi njya maze gufungura studio ya Kigaliwood amashami nk'abiri ntangira kujya mbona bya 2020 ndavuga ni reka nturiza ha biri hambe mbyiwe so nawe nari nije nago nago biba byoroshye ku muntu wabaye nk'umuhanzi kubivamo ukajya mu bindi ariko sinzi nimba navuga ngo wewe warabishoboye nimba navuga ngo igihe kizagera wongere ugaruke no nzagaruka kuko mfite indirimbo nk'eshatu zine nshaka gushyira hanze harimo yitwa uyu munsi ni jyewe hariho my beautiful mfite n'iyindi ngo yutarafungwa ntabwo waba umugabo Ya. Zose zicuranga muri gitari. Nanamenye gitari. Urumva nubwo nabuze ariko mfite ibyo nari nihereranye. Okay. Ubwo icyo wakoze nugaruka uzagaruka utakibikora nka kera. Industry zayizamo. Yo niyo injinirwa kuri YouTube ishobora kugira viewers 40,000 ubwo ndi twabonaga 2,300. Biriya bihe ubundi ugereranyije n'ubu ngubu kiriya gihe umuziki wabayemo uri umuhanzi uri n'umunyamakuru ubu ngubu urasa nk'uri kubireberera ku ruhande byose ariko ubikurikirana umunsi ku wundi tugereranyiriza ibyo bihe urabona ibyo bihe bimeze gute kuri ubu ngubu reka nkubwize ukuri kiriya gihe twasaga n'abafunguriraga abantu inzira abashaka gukora ubu ngubu muri kiriya gihe twaravunikaga cyane ndabyibuka hari nk'abantu baririmbaga bashoboraga kuva hano bakajyanira tukajyana ibihangano ku irebero tujyaniye Radio Dis na Radio Rwanda na Flash mbega urumva hari imvune nyinshi umuziki tuvuna ariko nta n'amafaranga arimo kandi abahanzi bari nabake ariko ubu babaye benshi noneho showbiz irakomera izamo n'agafaranga urumva biratandukanye no kuvuga ngo nanjye ningaruka nzavumbukiramo mbihishire ngo nanjye mpite yenda ari akantu nabona ya ukiri umuhanzi nicyo gitaramo wateguye wumva utazibagirwa ni nka bibiri ntabwo ari kimwe nateguye igitaramo nsa n'umuntu uhagarikaga music muri 2013 ari igihe wazanye Ed Kenzo hano bwa mbere Ragadi na Samari na Matovu nige nabazanye muri launch yanjye yitwaga ni kuki mu kuri Stade Regional Nyamirambo icyo gitaramo mpamvu rero kukibagirwa nagiteguye ari launch yanjye na Riderman afite indi kuri Petit Stade umva barantwitse noneho buyoboke Alex buyoboke ari inyuma ya Riderman umva njye na manager wanjye duturatwikana noneho njye nibutse icyo gitaramo ukuntu cyari kimeze njye ndi muri Stade Regional undi ari muri Petit Stade ndabyibuka nibwo nanavugaga nti ndumva ngiye kuba mpagaritse music igihe nzagarukira nzababwira icyo gitaramo naragikoze kiranshimisha ndirimba indirimbo nk'icumi kodi bwari ku butumire bwanjye nerekanagiye album icyo sinshobora kukibagirwa hakaba n'ikindi nahuriyemo na Lucky Dube nanone kuri Regional icyo gitaramo nacyo cyambereye cyiza kuko nakundaga Lucky Dube ariko numva natekereza ko nshobora kuba najya kuri podium imwe nawe ibyo nabyo njya mbyibuka n'igihe numvise ko yapfuye narababaye kuko natekereje ko nakandagiye kuri stage ya ntuza ari nanjye wavuyeho wakaza kuri stage kuri Regional ibyo bitaramo bibiri ndabyibuka cyane nkumva ntabwo bijya bimva ugereranyije competition mu bahanzi competition yari iriho muri kiriya gihe cyane na competition iriho ubu ngubu ubona bimeze gute yubu ni fire yubu ni irakomeye ariko nubwo ikomeye gusa mbona
umubare w'abantu bakunda entertainment bakunda imbega showbiz ubona ari abantu bamwe biyongera bitewe n'ukuntu imeze n'umubare w'abahanzi bahari bose hafi ya bose baba bameze neza ariko kubera ko bose barwanira na public imwe usanga nta musaruro urimo rero ubona ko nta bintu birenze cyane biraho barwanira mu bantu bake ariko ari benshi agafaranga baba bagafite ariko gafitwe n'ababiri cyangwa batatu gafitwe n'ababiri cyangwa batatu hanyuma nyuma yuko ibyo bihe byose biciyemo uriturije yavuze ati reka mbanze nishakire aho nzajya muri amafaranga kutinya ubukene kuri ubu ngubu ni iki ushyize imbere rero muri iyi minsi ubu ngubu rero nshyize imbere cyane ikintu cya mbere business kwikorera ku giti cyanjye ko mfite imishinga myinshi itandukanye n'ibya showbiz noneho nkagira n'undi mushinga wa film kumbwo nakinye filimi iriya yitwa tuzibanira nakinanagamo na Dada Cross ndumva ariyo naherukiyeho gukina n'uriya mugabo uboneka muri iyi ngiyi yitwa ubutumwa ni bugufi yawe yitwa dukina yitwa Kaboss ni ukuvuga ngo iyo mishinga harimo umushinga wa filimi iyi ngiyi yitwa ubutumwa bugufi natangiye igeze ku ma episode 10 kandi numva nshobora gukomeza kuko abantu turi kumwe turi kuyikorana bameze nk'abavandimwe ni nk'umuryango nk'agafamiye turumvikana so iyo burya muri kumvikana muri abantu benshi Nicole Gogo ariwe witwa Nicole nkagira Kaboss nkagira undi buriya muba muteganya ko umushinga muba muri gukora ushobora gukomera bitewe n'uko mwumvikana muri kujyana ku murongo rero ni ibyo ndi guteganya ubungubu ubundi uri umwe mu bantu umuntu yabaza ibintu byinshi kuko uru ruganda warubayemo hafi mu nguni zose ubu ugeze kuri filime reka tujye tugarire kuri iyo filime filime yitwa ubutumwa bugufi kubera iki yiswe ubutumwa bugufi urakoze cyane filime kuyita ubutumwa bugufi ni igitekerezo nagize bitewe n'ukuntu nabonaga abantu mu buzima busanzwe bahuzwa cyane na telefone ni ukuvuga ngo nawe nkawe kugira ngo tube ume wantumiye mu kiganiro habaye telefone ntabwo twabaye twahuye ngo tuganire so ni uburyo bwo kwerekana ko telefone ishobora guhuza abantu waba urihe ukaganira n'umuntu nk'aho musanzwe muziranye kandi ari telefone yabikoze none ushobora kuyikoresha uhamagaye ushobora no kuyikoresha wandika message ubutumwa bugufi so maze kubihishukirwa ku kuntu bimeze ndavuga ibi bintu ntabikina mu muvi ndavuga nti reka tubikine muvi tuzanagerageze twerekane ibyiza byayo ibyiza bya telefoni n'ibibi biba muri ibyo ibyikora rero kubera iki ifite ama episode menshi hari aho ushobora kuzasanga nkubita Nicole kandi twarakundana cyangwa nkamugambanira no kumwica kandi twarakundana so ni uburyo iyo butumwa bugufi ni iyo filime nicyo niko nayitekereje urebye ntuza ya dream yayo kuyihanga yashakaga kwerekana ibyo ngibyo reka nibarize Gogo ubusanzwe yitwa Gogo muri filime ariko yitwa Nicole Gogo meze gute se meze neza meze bien cyane ubutumwa bugufi se role yawe ni iyi ubutumwa bugufi nyina ndi umukunzi wa vidi ukina uri umukunzi wa vidi ndumva bitoroshye hanyuma umaze igihe kingana gute ukina filime wabyinjiye mute byaje gute kugira ngo ugere n'aho ujya mu butumwa bugufi nta gihe kinini ndambaramo igihe gito cyane bandimwe vida aramamagara arambwira ati ko mfite muvi ndi gukina ese ntabwo nakuboneramo role ndavuga ni nta kibazo nabishobora gutyo nahise ninjiramo hari igihe usanga abantu bareba filime
basanisha umuntu na role abari gukina muri filime. Yego. Wowe rero uri gukina muri mu butumwa bugufi ihuriye he n'ubuzima busanzwe. Mu butumwa bugufi ndore nkinamo nyina nkundana n'umugabo wundi mugore. Ukina ukundana n'umugabo wundi mugore. Mbambisi ko afite umugore ariko abahanze. Abahanze. Ariko njye tugakundana. Ariko mbanarabimubwira. Ariko arabimbwira ntabwo. Wowe wewe ububizi. Mbambisi kuko arabimbwira. Ariko ibyo bibaho no mu buzima busanzwe. Bijya bibaho cyane. Ubwo harimo umuntu wenda uzareba nk'ubutumwa bugufi cyangwa unayireba wikurikirana. Akaba yatekereza avuga ati n'ubusanzwe rero nta mukobwa sinamwifuriza ko yamenyana n'umugabo wanjye azamutwara. Oya juste nakinnye iyo role kubera ko mu buzima busanzwe bijya bibaho ariko role yampaye ntabwo yigeze imbangamira nyikinamo nishimye ubona ko mu rukundo rwanjye na Vidi tumeze neza pe kereka nyuma niba hazaza ibindi bikatuvangira ariko bamukunze n'abankunze. Hanyuma inzozi zawe muri movie mu gukina filime urumva ni izihe nzozi ufite muri filime? Inzozi mfite mu gukina filime mba numva nagera ku rwego rwo hejuru cyane ku buryo mu Rwanda abantu bazajya banyifuzamo gukina filime, umufite filime ni akumva yuko agomba guhamagara Gogo akavuga ati mfite role imubereye yasa agakinamo. Usibye uretse gukina filime ibindi usanzwe ukora, hari ibindi usanzwe ukora mu buzima busanzwe? Yego. Ubusanzwe ndi umucuruzi nshiriza Nyabugogo, ncuruza imyenda. Okay. Ya Vidi. Yes ma'am. Ubutumwa bugufi umaze gusohora udupartie 10. Yego. Ya. Nihe feedback umaze kubona? Kugeza iyi saha tugitangira mbega iyi filimi igitangira yenda nsubiye inyuma gato yatangiye tuterekana amasura y'abantu. Ubundi niko nari narayanditse nashakaga kuzerekana mbega amasura y'abantu kayo nk'agakoryo mbe yarakunzwe yageze nko mu episode 30 ariko COVID ije ikubita ukwezi hafi n'igice tutaprodinga movie twakinye. So bigeze aho ngaho mbone kubera ko urabizi ko tuyicisha kuri Rwanda Paparazzi TV ni kuri channel yacu y'ikinyamakuru cyanjye. So noneho ubu ngubu kugeza iyi saha abantu bose bakoresha ama YouTube niho batekereza niho tutegereza inyungu. Ndabyibuka twari twageze no mu madolari $150,000 twa prodding ariko tugeze aho ngaho twahagarariye tugarutse dusanga yashizeho yavuyeho kubera ko nakomeje yindi yari ikiriho. Ubu rero icyo nteganya cyangwa ntekereza ni iki? Aho dutangiriye kwa prodding YouTube ifite ukuntu yagiye izamu yongera kugenda itwongerera ishyiraho itwongerera udufaranga duke duke bivuze ngo nidukomeza nk'umuvuduko dufite ejo bundi Nicola azaba ashobora kubona amafaranga kabosa yabona nanjye njyabona nanuriya yabona. Ni ukuvuga nibyo ubu kugeza isaha nta kintu navuga ngo kirimo ndacyari turacyari gukora cyane. Uruganda rwa filime mu Rwanda usanga warwemukiye kuri interineti ntabwo mu myaka yashize wagendaga mu mujyi ugahura n'abantu bacuruza amasede n'ibiki ariko biriya bisa nk'ibyavuyeho ubu byose byimukiye kuri interineti. Ibi ubona atari nk'imbogamizi? Mu by'ukuri njye mbona nta mbogamizi zirimo cya gihe ko nacurujeho tuzibanira nanjye nayicuruje ku masede gisohoka umuntu yabonaga amafaranga ndabyibuka twarayicuruje umuntu akabona amafaranga muri kashi nka desami turuwasa nko mu cyumweru ukabura yabonye ariko kubera ko abantu bose mu buryo bwo kuzamura industry ya movie ntabwo ushobora kwirirwa ugenda na ziriya sede mu mujyi wa Kigali gusa ahandi ku isi badashobora kumenya Nicole n'undi muntu atashobora kumenya burya ziri ari amasede kenshi yagarukiraga mu Rwanda. So
abugenda abantu harimo abumva ko babihombeyemo ariko giye mu byukuri mbona nta gihombo kirimo kuko iyo ukoze cyane YouTube nanone iguharuta aruta menshi ikuruta yandi wabonaga nje mbona rwose ahubwo twabashira mu muvuduko baka bose bagafungura amacano tugahanganira kuri YouTube iriya munyiri YouTube yadushiriye yashiriye abashomeri abantu bose gukora ibibero so wabishobora je numva yuko yakora ari bwo buryo bashobora kubikoramo ya ubona bitafecta se kuri qualité ya filme kuko urabona iyo biri hariya buri wese akushyiraho icyo ashaka yego ntabwo yita ngo birarebwa n'abantu 50,000 cyangwa 100,000 apfa gushyiraho niyo byarebwa n'abantu babiri cyangwa batatu ubona biriya bitafecta imbaraga uruganda rwa sinema rwari rumaze kugira reka rero nkusobanurire neza ku kantu kumve neza iyo dukora movie hari umuntu ukoresha kamera ya JVC hari ukoresha Sony hari ukoresha Canon hari ukoresha kamera zitandukanye yewe ubu hari n'ushobora gufata telefone akumva ko ari gukora movie image y'ibyo y'izo kamera ntabwo zijya zihura noneho iyo wakoresheje kamera mbi ukagira producer mubi akagukorera ishusho mbi ni ahandi ya producer ukayishyira kuri YouTube ugasanga ishusho iri gucika ubwo icyo gihe kariti bayarangije kugira gute kwangirika iyo yangiritse ndibaza urasobanukira nabizi YouTube iguhemba kucyo washize ku ishusho washize kuri YouTube ireba buri kantu sound amajwi image noneho uko biba bigaragara nayo iguhemba ikurikije uko ibyo bintu byose ari byiza iyo ari bibi nayo iguhemba make rwose harimo abatabizi ariko niko bimeze rero kubijyanye no kuba yenda hari icyo byakwangiza yenda nka movie za mbere ariko na movie za mbere ziri ku masede urabyibuka neza n'ubu wafata nk'iya bakanyombya cyangwa zacu twakinye mbere nazo ubu ziracikagurika kubera kamera zari mbi so ubu isoko turimo ni ukugira producer mwiza na kamera nziza n'umufilmmaker mwiza uko nagifata ishusho ari nziza ukayaprodinga ari nziza kuri YouTube nta kintu gihe mbona byica Gogo cyangwa Nicole ndaza kujya yakoresha yombi yose nayanjye yose nayawe ninde muntu uvuga uti uyu muntu kabisa iyo mbonye ari gukina aranyinspiringa mu Rwanda urambwira mu Rwanda no hanze mbega ikibazo gikomeye mu Rwanda nkunda umukinnyikazi witwa Asia hanze y'u Rwanda hanze y'u Rwanda nawe ntabwo gikunda kureba filime zo hanze nakumvise cyangwa bose ubona bose babona bakina kimwe ariko nkunda iby'iwacu video we mu Rwanda ninde mu akteri ubona ukavuga uti abantu ngo yabikora neza reka nkubwire uretse buri kintu kinagutangaza kandi umuntu wese uri kudukurikirana yakumwe yareba yaba movie yo hanze yaba iyo mu Rwanda burya sinzireba mba nyitangira kuzireba nkahita nsinze ahubwo abantu bibaza ukuntu nandika movie nka nayi directing ariko abayobe ubu rero aho nagarukiye aho movie nakundaga kureba umuntu nibuka nabonaga nigeze kujya ndeba nkumva aranshimisha ari Kanumba nakunda ukuntu yateretaga so nakunda ukuntu yahuraga na Oprah bakundana bakaryoshya movie bitewe n'ukuntu byabaga bimeze aha mu Rwanda rero uretse kuba nzi ngo abazirimo bose turi inshuti bose nk'abanzi ngo ni abajama banjye bamwe bazijemo dusanzwe tuziranye nkababona gutya ariko nta mwanya njya nkunda kubona wo kureba imikinire yabo naba nkubizi ba biratangaje ya ubutumwa bugufi ninde bukora ninde filmmaker ubafatira amashusho no kuvuga ngo nijye uyandika nkana directing mu aba cameraman mfite babiri
hari uwitwa Ibra agira n'undi witwa Silvatore no ariko burya barayafata ariko sibo ba sibo ay pro sibo ay editing ye editingwa na Jacques. Okay. Ya hanyuma urateganya ikindi gice gikurikira kizaboneka ryari musohora ibice igice gisohoka nyuma y'igihe kingana gute ahubwo akantu yenda akantu yenda tamenya jewe ama episode mbanya afite mbanara yarangije ni ukuvuga ngo dukora ku cyumweru ariko tugakora nk'ama episode arindwi cyangwa umunani so tugafata muri ya minsi tutari gukora mbandi kuziteranya nk'ubi zizakurikiraho zose nko kugera kuri 16 zose ndazufite ahubwo ni ukongeranya uri ya covid yarankanguye hari ukuntu yaguye ntafite filime iyo njya kuba nari mfite filime niba narakomeje nka kure ubuyongeye ikagaruka na kwa uploading mpaka irangi abantu ntibakwica ngo so ziba zihari musanza ya ziba zihari reka twajye twigarukire ku buzima busanzwe bwa vidi n'umuntu w'umustari wigeze kumbwira ko hari indirimbo wenda gushyira hanze eshatu harimo niyitwa utaraba umugabo utarafungwa ntiwaba umugabo kubera iki watekereje iyo ndirimbo nigeze gufungwaho nk'icyumweru cyangwa iminsi itandatu igihe nari mfunzwe nabonaga abantu bose twaraga dufunganywe numvaga bose baza duhuje ibibazo numva umwe araza avuga ikibazo cye kimeze nk'icyo nanjye nafungiwe nkabona n'undi nawe araje ati jyewe umugore anshyira ku nkeke navuga akavuga ngo namutoteje ukajya kumva undi araje ngo jyewe kandi bambeshye ngo nibyo moto noneho uko naryamaga aho nabaga ndyamye kenshi nabaga ntasinziriye bitewe n'uko buriya muri gereza habamo utuntu turyana tw'uduherikwaje noneho rero utwo tuntu ntitwatumaga nsinzira nabaga ndi kuvugane sha reka nkubwire umuntu wese utaragera muri gereza ntabwo ashobora kuvuga ko ari umugabo burya umugabo agomba kubanza kugera amaha niyo hagera iminsi itanu agasohoka avuga ati ibintu narafunzwe iyo ndirimbo nzamo gutyo ndayihanga igice cya mbere cya kabiri buriya mu kwandika nkozaho no mu mafilime nuko no mu ndirimbo wayandikiye aho nayandikiye muri gereza nsohotse nyikubita imirongo noneho ntangira kuyitoza muri gitari ubwo rero iyo nayiraho nibyo ivugaho nimba atari ibanga uri umuntu w'umustari abantu benshi baba bakeneye kumenya n'icyo waziraga ikibye bya business ni my business ni ukuvuga ngo biriya bintu dukora bya business hariho ukuntu mfite studio Kacyiru ikora ibintu by'irembo kudekarara pasiporo zaba expired tukazidekarara tukazishyurira abantu n'imisoro ibintu byose bikorerwa mu irembo mbega tuba tubikora so hariho umukiriya twagiranye ikibazo noneho tumukoreye avuga ko twamuhenzeho amafaranga 1,500 cyonyine nicyo cyafungishije noneho ajya kundega muri ntuza ku murenge ko namuhenze twamwibye 1,500 by the way sinange wari wafashe ayo mafaranga ni abakozi ariko jyewe nje barabimbwira umugabo nkamusobanurira uko bambwiye ntabyumve bahamagara ku murenge mpageze uwo mugabo ngo yari afite umwana we w'umupolisi niko nabyumvise ubwo noneho umwana we abaraje kubera ko aziranye n'abapolisi bahariya bata ntabwo kumusubiza icyatanga icyo ntibishoboka ahubwo nabanza afunga bamfunga gutyo ntabwo najya kuvuga ngo ni icyo cyamfunze icyatanga nanakibasubije kunyumvisha tu ndumva bitangaje ariko bibaho n'ubuzima nanavuyemo mbonye akaririmbo tuzitegereze ryari iyo ndirimbo reka mbanze nkiranukeho gatoya n'izi muvi kubera muvi zampaye gutekereza cyane ariko uko byagenda kose uyu munsi turi mu kwezi kwa karindwi nubwo kuzatangira ejo nko mu kwezi kwa cyenda nzaba mfite ama episode menshi aba nabo mbaha umwanya wo kuruhuka nanjye njye muri studio
ubwo ninjya muri studio nzashobora kubanza iyo ndirimbo cyangwa nkasohora iriya yitwa Beautiful kuko ndayikunda cyane. Beautiful yo inspiration yavuye a Beautiful nasaga nuwaririmbaga umugore wanjye nandi kumubwira nasaga nuririmba umugore wanjye uvuga nk'akaririmbo kaba kari kumutaka kari mwiza rero kajya kangarukamo cyane cyane nshobora kuba ariko nabanza cyangwa nkabanziriya yitwa uyu munsi ngiyewe ubundi se buriya nk'iyo yo wandika nk'indirimbo inspiration akenshi uzikuraye hari umuntu ukubwira ati ngiye nzikura kuri true kubuzima busanzwe bwa nyabwo mbona ndagenda nkicara mu ishyamba nkabitekereza ubu inspiration ziva he rero ukuntu ngiyewe binzamo hari igihe kenshi cyane imwe gye bikunda kunturuka situation mba ndimo iyo ndimo niyo ndi muri icyo kintu ngerageza kuki kugiha abantu bose nkumva ko iyo situation ndimo uyu munsi ishobora kubona ni kore yanyu bamo nawe wanyu bamo noneho rero gye nifatiraho urugero nkakigira ikintu cyatwese ngenda urugero nkiyivuga ngo nk'indirimbo ye ndi yitwa ngo uyu munsi ni jyewe ngo ejo ni wowe ni ukuvuga ngo nirebagaho ko mbabaye ariko nkavuga nubwo mbabaye reka kunseka nawe ejo ushobora kubabara nurumva nako nakaririmbo kaje gakurikiranye wa munsi nari muri gereza hariho abavuga bate bamwemeje kandi noneho muri bamwe bansekaga jye nafunzwe icyumweru bo bari kurya imyaka urumva rero ni ikibazo ya gogo ni iki wabwira umwana w'umukobwa wicaye ureba ubutumwa bugufi cyangwa ukunda filime ariko atarabasha kubijyamo ubutumwa bugufi rero ni filime yigisha nkanjye nk'umuntu utarayireba uri kureba ikiganiro turi gukora muri aka kanya kuri BTN namushishikariza kujya kuri YouTube akandikamo ubutumwa bugufi akareba inyigisho zirimo wowe bw'umwihariko ubutumwa waha abana b'abakobwa abakunda gukina filime kurumva nawe wakoze ubikunda ariko uza kugera igihe wabikundiye ntabwo aricyo gihe wabigiriye ya rero hari undi mwana nawe uri hariya uvuga uti nanjye ndifuza kuzakina filime nka Nicole niyihe nama wamugira kugira ngo iyo mpano ye itazamupfira ubusa inama namugira ni ukutitinya akaba shapu akumva mbese niba yumvise ngo hari ahantu bashaka umukinnyi wa filime akagira kwirukanka ajyayo akajya kuvuga ati njyewe nyamara iyi role ndumva nayishobora mbese agatinyuka akigaragaza vidi niki umuntu azabona muri filime ubutumwa bugufi cy'umwihariko tutajya tubona muri izi filime zindi cy'umwihariko harimo ikintu cyane nka Lolita hariho nka episode itaraza bazabonamo hano muri zino filime zikunda gukinwa ntabwo nigeze mbonamo filime n'imwe yerekana umupfumu umupfumu nyamupfumu ntabwo ndamubona mbibona mu Banigeria n'Abatanzania wambaye nk'umupfumu ukabona koko utatuburiye umuntu muri epizode zizaza hari uzamubona yikanga avuga atari kuziko hariya nihe utashobora no kumenya kari mu Rwanda cyangwa muri Kigali rero nanjye mbona iyo nubwo twakinnye aha mu bice byinshi na Nicole cyangwa n'abandi ariko mbona aho hantu n'ukuntu nahabonye nzajya mpagera nkaseka so abantu benshi ndumva ako kantu bazakabonamo bavuge bati ubutumwa bugufi hano hantu ntibadutuburiye ikindi bazabonamo bazabona ko ibyo twakinnye tugaragaza ibyo telefoni zikorerwaho bazabona byose birimo ubutumwa bugufi nanugukanda subscribe ubundi kuri Rwanda Paparazzi TV utubazo twanyuma tw'amatsiko turi kugana ku musozo Vidi Frank ni wowe muntu wazanye ibintu by'ibimansuro i Kigali wabitekereje ute
ugasanga ubushuti bwanjye nawe burapfuye kandi ubundi yajyagaza
akaza nyisanzuro tukajyana no mu buryo go tugasangira akaza mu rugo tukamwakira tugasangira ubu rero sinjaka ko ubushuti bwanjye buzapfa yaro nabimbiye igihe yakoranaga na hari indirimbo ariko umunsi umuzakire Norris niba atazankubita amabuye uyu munsi yakiriye Norris wakiriye Norris nko muri studio uzamubaza utari indirimbo yakoranye na Chameleone bahe noneho iyo ndirimbo urumva akorana na ntuza na Norris indirimbo nuri ya Pius yahoraga mbere ariko vide kuki wowe abandi baza nkabakora n'indirimbo ntatari n'inshuti zanjye nkabasaba amafaranga we ko ntayo nabwo usaba guhejya ubwanjye oya tubyihorere tubyihorere kubera ko njyewe nzi ukuntu aruhanya nawe yakoranye nabo nzi ko yabaruhije nkumva ntabwo nshaka kwangiza umubano wanjye nawe ukabyihorere ya arabantu benshi bagiye babona upostinga arabantu benshi bagiye babona upostinga zari cyangwa se umuvugaho bagatekereza ko ari ibintu byo kwikina ubundi ubushuti bwawe na zari buhagaze gute ntabwo ari ukwikina n'ubu nafungura telefoni yanjye nakwereka chat zanjye nawe ntabwo nikina none se n'umuntu urenze kurusha Chameleone cyangwa aragadi so ubushuti bwanjye na zari namumenyeye kuri ragadi yakundanye na Diamond igenziranye na Zari jyewe muzi akiri kumwe na Ivan Ssemwanga ni ukuvuga ngo menyanye na Zari yampuje na Ivan Mugabo tuba inshuti nk'uko nakubwiye ko jyewe ntaba inshuti n'umuntu ngo murekure turakomeza bitewe n'ukuntu umuntu abana n'undi rero ejo bundi ndwaye Zari yanyoherereje amafaranga abantu si byiza kwiyemera ngo vidi jyewe nararwaye mbura amafaranga mvuze ejo bundi nafujwe n'aba diaspora mvuze zarafa amafaranga nk'umuntu w'inshuti yabonye poste yanjye uko nari meze urumva warabibonye ukuntu nari meze ndi nashizweho amabombo nkameze neza aravuga ngo what vidi urarwaye bigeze aho anyoherereza amafaranga mbasha guca muri scanner afatanyije n'abandi rero zari kuva tuziranye duhurira Kampala tugahura namenyana na Diamond bwa mbere bazana mu Rwanda naramubajije wanze Ivan ufashe aka kagabo ndibuka ijambo yambwiye turi aho yararaga kuri Serena yarambwiye ariko ntabwo nzi uti ubu nuramenya ngo uyu nguyu uyu ni nka kontra hari igihe kizagera uko niko yanyibwirije ejo bundi numvise ko yatandukanye na Diamond ntabwo numvise ko ari ibintu birenze so urebye nko muri chat zanjye nawe abari kumbwira ibintu bisanzwe hi baby hi umeze ute ibintu bya blag ni inshuti n'ubu dufitanye umushinga ejo bundi Lusaka tuzajya gukorerayo mbega we yabaye inshuti yanjye noneho dushaka no gukorana business okay ya undi muntu nawe mwavuganye bo cyane ni Dada Cross Dada Cross ni nk'uko uyu munsi ndi gukina na Nicole ubu ngubu ni uko show busy ubishyushye iyo ujya kumera nk'iyambere iyi saha bajyaga kuba bavuga ko uyu turi inshuti ari Dada Cross twakinye muri tuzibanira bavuga ko ndi umugabo we ariko kubera nk'uko nawe nzi ni umusaza mu gakino iyo nazaga muri interview nkaha naravugaga ngo ni inshuti yanjye turakundana turabivuga ntwike urabyumva neza yaba saruzi yaba ibindi biganiro byashobize byose twemeraga ko turi abashije tukabyemera uyu munsi ku munsi duhora dufatanya akaboko utubonye ati dore inshuti yanjye ariko Dada yari afite umugabo afite n'abana muri Amerika ariko nta kibazo akirekura muri muvita ugakina ababibonye bose bumvaga ko njye ni umugabo wa Dada Cross uribuka neza ndumva showbiz yize hasohotse amafoto twakoze ubukwe nk'uko uyu munsi nshobora kuza filime yanjye n'uyu ishobora kuzarangira nawe twakoze ubukwe abakimenya bagahita bavuga ngo ariko uyu mugabo akoze ubukwe inshuro ze
Nuko bagomba kugerageza kumva ubutumwa muri iyi filime. Yego kumva ngo hari abastari bamenyereye ntibabareba nibagerageze barebe ka boss barebe uyu noneho ni namwe ba acteur principal. Oya yacu ntabo uyu munsi nshobora kuba yenda ariko yenda ari jewe witwa ngo ndazwe na mbere ariko yakandusha gukina cyangwa ka boss. Rero kugeza ubu nta muntu uramenyekana kuko kenshi cyane akamunari nibagiye kukubwira abantu benshi barimo nta filime bakinyemo ege nafashe talent zabo kugira ngo berekane impano zabo hanze ibyo numva gashaka kugira ngo umuntu utarakina abantu bazayireba bazayikunde bitewe n'impano umuntu afite yo bijudging yes wouldn't it ya gogo tugana ku musozo ni iki wabwira abakunzi bacu kuri filime yanyu ubutumwa bugufi icyo nababwira ni uko bajya kuri channel ya Rwanda Paparazzi bagakanda subscribe buri uko iyi filime isohoka buri wa kane isohoka mu cyumweru kabiri bakajya bayibona nabyo kuvuga ngo gogo malinki ndebe izagiza uhita uyibonera online nyuma y'ubutumwa bugufi se hari indi mishinga y'izindi filime waba ufite oya ubu ngubu mugiye ku butumwa bugufi na indi ndabona ubu ni mpaka ubutumwa bugufi burangiye ya Vidi Frank wakoze cyane kwitabira ubutumire bwacu murakoze cyane twakira muri BTN bani baho umugisha kandi turabasengera kugira ngo studio zaguke zibe nyinshi batarabamenye babamenye nibyo twumva tubifuriza ya ubutaha kandi ni mpamvu ufite projet nshyashya tukabatumira nizere ko muzagaruka turahari twese turahari kabisa ya bakunzi ba BTN rero mwakoze cyane kudukurikira ciao ciao big up.